Bakunzi ba televiziyo Igisabo turabasuhuje. Iki ni icyiciro cya mbere tubagejeho kirebana n'umunsi mukuru w'abavuzi gakondo. Umunsi mukuru wabereye kuri stade i Nyamirambo, aho bita kuri stade ya Kigali ku itariki 31 z'ukwa 8 2022. Uwo muhango cyangwa se ibirori bikaba bigamije kwizihiza umunsi nyafurika wahariwe ubuvuzi gakondo. Abanyarwanda bakaba bamaze imyaka 11 bawizihiza. Mu biganiro byagarutsweho muri rusange bakaba baragaragaje inkomoko y'ubuvuzi gakondo ko akenshi bikomora ku basekuru babo, berekana uburyo bavura abantu bagakira, kandi ko abantu benshi bishimira ko ubuvuzi gakondo bumaze gutera imbere buza bunganira bwa kizungu. Abari bitabiriye ibirori bakaba baraturutse impande zitandukanye z'igihugu, bakaba bararengaga 400. Bakaba barishimiye kuba barahuriye hamwe cyarekeye nyuma y'icyorezo cya Covid cyari cyarabazite mu minsi yashize. Bakaba barafashe ingamba zo ko bakomeza gukora kinyamwuga kugira ngo abagana babashe kubiyumvamo kandi babagane ko bafite icyizere. Hagati aho ngo bakaba ubuyobozi bw'ihuriro riyobowe na Madamu Beata Uwimana akaba yarasobanuye ko mu bikorwa bikora rwose barikora neza kuva mu gihugu hose, ariko gusa akabaza babangamiwe n'uwo basezera iminsi yashize mu kwezi kwa gatatu yitwa Nyirabineza wa ushobora kuba ngo yaragaragazaga ibikorwa byo guteranya abanyamuryango cyangwa se abagize komite, gusesagura ry'umutungo n'ibindi. Kino gihe ngo akaba akomeje imigambi yo kubyitirira, ariko bakaba barasabye inzego zishinzwe kugira ngo bazikumire umuntu ariko kubavangira mu bikorwa byabo, kubera ko ihuriro rigizwe n'abantu benshi b'abanyamwuga kandi bazi icyo gukora, badakeneye ibintu birebana n'amatiku cyangwa amacakubiri. Gusa bafashe ingamba yuko urugaga cyangwa ihuriro rigomba gukorwa n'abantu babifitiye ubushobozi kandi bafite impano yo kuvura gakondo, bakarushaho kuba bakomagana n'ababyitirira. Ihuriro rikaba ryarekiriye n'abita abarangi bavura akoresheje amasengesho, ngo bakaba bari barakumiye mu minsi yashize na za komite zabanje. Muri rusange bakaba bariyemeje gukora kinyamwuga kandi bagakorana mu bwumvikane no mu busabane, ku buryo abantu bagana basanga ko ibyo baje kubashakaho ko bihari kandi bifite n'ireme n'umusaruro wo kubakiza indwara barwaye zitandukanye. Iki kikaba ari icyiciro cya mbere tubagejejeho minsi mike, tukaba tuzabagezaho n'icyiciro cya kabiri cy'uko ibirori byari bimeze kuri uwo munsi ku batarabashije kuhagera. Abantu benshi kandi bitari mu magambo gusa no mu bikorwa, uduhe dufashe Nadi foto yetu tunakuwa tusi. Hiyo kwa mtawanya makuru wa hizo. Hali ya muhabesi. Sasa foto yani. Tawadi foto.
murakoze cyane. Nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge, nyakubahwa uhagarariye abavuzi gakondo, abavuzi gakondo mbaga muteraniye hano mwese mumva. Kuyobora Rwanda Network, ndavuga komite ku rwego rw'igihugu, abahagarariye uturere ku rwego rw'ubuvuzi gakondo, uturere tugize igihugu cyacu 30, abavuzi gakondo mugire amahoro. Twongera kwakira abavandimwe bacu bibumbiye mu ihuriro cyangwa se umuryango Rubarwa, akaba ari umuryango w'abavurisha abarangi mu Rwanda. Tubahaye ikaze muri Rwanda Network nk'uko twahoranye, n'ubundi muri abacu bicaye mu dukomeze urugamba rwo guharanira umuco wacu, guharanira ubuvuzi twarazwe n'abavandimwe bacu aribo batubanjirije muri uyu mwuga. Dukomeze dufatanye, kandi nidufatanya byose bizashoboka. Imana ihagurutsa abantu batandukanye bakava hirya no hino bagahurira ahantu hamwe kugira ngo bafatanye urugamba rwo kubasha kugera ku ntego z'icyo biyemeje. Igihugu cyacu cyabohojwe n'amaboko atandukanye mu miryango itandukanye, none ubu twicaye mu mahoro, turatekanye, niyo mpamvu twicaye muri iyi stade. Intsinzi buri gihe igira abayitangira, ikagira abayihagararira, ndetse ibikorwa byose bigerwaho ariko habonetse ba mugambere kugira ngo ibyo bikorwa bigere. Nidufatanya rero, ubuvuzi gakondo bwacu buzahabwa agaciro, ubuvuzi gakondo buzaba umusingi w'iterambere, dore ko n'insanganyamatsiko y'uyu munsi nyafurika w'ubuvuzi gakondo igira iti: ubuvuzi gakondo, ubushakashatsi n'iterambere. Ubuvuzi gakondo rero ntabwo bwasigaye mu musingi w'iterambere igihe tuzaba tubukoze neza, ndetse tukajyana n'icyerekezo igihugu cyacu kiganamo ndetse n'isi yose muri rusange, kuko ibintu byose bishingiye ku iterambere, bishingiye ku bushakashatsi. Ntabwo tuzibagirwa n'umuco gakondo wacu, ntabwo tuzibagirwa n'impano zitandukanye dukomora kuri ba sogokuruza bacu, nazo tuzaziharanira kandi tuzisigasige, kuko burya ngo agahugu kabuze umuco karacika. Abavuzi gakondo ndabisabira kugira ngo dufatanye kandi duharanire
icyatuma ubuvuzi gakondo bwacu budakomeza gusiribangwa n'ubonetse wese hashingiye ku nyungu ze bwite. Bavuzi gakondo, dufatanye kandi twubahe amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima. Umwuga wacu tuwukore kinyamwuga, umwuga wacu tuwuhesha agaciro, twirinde ibibuzanyijwe, duharanire iterambere rishingiye ku murimo dukora. Duharanire abakoresha ibimera kuba twabibyaza umusaruro, ndetse n'abashoramari babe bazifashisha ubumenyi bwacu, babe bashora imari mu buvuzi gakondo, batwubakira inganda zitunganya ya miti yacu, natwe tujye ku ruhando mpuzamahanga rw'imiti ijyanwa hanze, ntitugahore dutegereje gukoresha imiti y'Abashinwa, imiti ya Malaysia, imiti yo muri Egiputa, kandi ubumenyi tubufite ndetse n'Imana yaraduhaye ibimera mu gihugu cyacu. Abatindiye rero, ndashima byimazeyo, nongere bivuge imbere yanyu, imbere y'imbaga ingana gutya. Ndashima komite turi kumwe, ndayibashimiye, ni abagabo nyabagabo Imana yaduhuje izi mpamvu. Umugamba rukomeye muzi, bararufatanyije. Muri hangana bambaye hafi mu gihe byari bikomeye. Imana ibahe umugisha, kandi ndabizeza ko nanjye bikuye ku mutima nzakomeza gukorana namwe, kandi nzababera imfura nyamfura. Ndashimira abayobozi b'uturere bakomezanyije urugendo mu bikomeye, bakomeje kutuba hafi, bakomeza kudushyigikira, ndetse n'abavuzi gakondo uko bangana gutya bakomeje kutuba hafi, bakomeza kudutiza imbaraga kugeza na n'uyu munota. Mwabonye ko twatangiye dukerewe, ariko byose nzi ko turi kumwe n'Imana, kandi intsinzi iri mu biganza by'Uwiteka. Mukomeze mugubwe neza. Abayobozi b'umurenge wacu wa Nyakabanda turabashimiye, ntabwo mwahwemye kuduha inama, ntabwo mwahwemye kudushyigikira, mwagiye mutabira inama zose twagiye dukora, ibikorwa twagiye dukora, twagiye tubikora ku mugaragaro. Umurenge wa Nyakabanda watubaye hafi n'ubuyobozi bwayo, no kuba twicaye muri iyi stade babigizemo uruhare. Uwiteka bakomeze kandi abahe uburame bubakwiriye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Murakoze cyane. Bari gushima Imana cyane cyane kurusha ibindi byose, ko bagiye imbere yarangiza gakurikizaho gushima ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakabanda kuba bwakiriye mu murenge wabo, kugira ngo tubashe kugerageza gukorera ibijyanye n'ubuzima. Nitwa Munezero Jean Bosco, nkaba ndi umunyamabanga w'abavuzi gakondo agaragara kugira ngo muramuzi munangije murabizi mwese muranyibuka, abenshi ntabwo bari bakimbona. Imana ishimwe cyane. Uyu mudamu twashyizeho turateganya ubuvana Beata, yavuze afatwa n'ikiniga, ariko njye ntabwo nifata kunuka. Rero ngira ngo murabizi, nijye wa mbere twamaze gutorwa, amaze kudutora. Ngira ngo wowe witarira neza, n'igihe yabanjirijeho kumfungisha ashinja ibintu, ariko nta kindi twapfaga
nuko namubwiza ukuri yaje ari umuyobozi dutangira ihuriro ryamamaza mudutora tubizeza ibitangaza tujye kubakorera y'abavuzi gakondo ariko we yabyifashemo neza yatangiye guca ibice abavuzi gakondo guca mu bice nk'umunyamabanga rero ngiye nkabyanga inshuro nyinshi cyane nk'uko uyu umuyobozi wa rwa amwigizayo namubwira ko se kubera iki abavuzi gakondo ujye kwaca n'ibice kandi bose ari bamwe mbega tubanza kubijyaho impaka ariko aravuga ati ntabwo bishoboka twajya mu bijyanye n'umutungo namubwira ati ibintu byo kuri uyu murongo ati uyu muntu ajya kumvanya ngira ngo abahanga turi murabizi ngira ngo uyu mwanya ihuriro ry'abavuzi gakondo nta konti igira nta n'amafaranga n'atanu kuri konti ariho kubera amanyanga nk'ayo ngayo kandi muzi ukuntu mungana nuko avuze ko mu Rwanda bangana ubu mubajije ngo dufite iki nta kintu tumufite yose ashaka umufuka wiwe byose n'ubibonye ndabyanga maze kubyanga nta kindi yakoze nawe nk'umuyobozi yabikoze ariko mwashima leta y'u Rwanda ko ibasha gukoresha ubushobozi bushoboka kuba umuntu adashobora kurenga nyuma yaho rero ngira ngo ibi byakurikiyeho ngira ngo murabizi byose uko byagiye kugeza kwiza amagingo aya noneho rero nabonye kandi nanone ngashimira presidente y'ubu twashyizeho n'akanama nkemurampaka bagerageje kugira ngo barebe ikibazo cy'ihuriro ry'abavuzi gakondo ikibazo dufite kugira ngo gikemuke nibo bafashe mbere yo kubona ibintu bigiye kuzamba batangira kwandikira abanyamuryango turihuza kugira ngo tube gikwiriye ngira ngo cyavuyemo habayemo kumuyobozi hano kuri stade yacu mwadutumye ko twagera saa 3 ariko ntabwo byadushobokiye kubera akazi kenshi tugira ariko twahageze twifatanyije namwe muri makeya rero tubashimira ibyo tubona mukorera abanyarwanda ubuvuzi mukora umunsi ku munsi hari indwara zimwe na zimwe abantu baba barwaye mukazikiza hari izo tubonesha amaso nk'iyo abantu babaroze ukabona murabakirije bariye ibintu byanduye ukabona murabakirije biradushimisha nimwiha amashyi ibyo byose mubikorera mu gihugu cyiza mu gihugu gisobanutse dufite ubuyobozi bwiza buturangaje imbere burangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika ari we utuma mushobora gukora ibyo byose mufite umutekano umeze neza kugira ngo ako kanya mushimire nyakubahwa perezida wa repubulika hatari umutekano mwiza muri iki gihugu tudafite ubuyobozi bwiza ibyo byose ntabwo mwabasha kubigeraho nagira ngo rero ubuvuzi bwacu mukora tujye dufatanya mukorane natwe muri leta mukorane na minisiteri y'ubuzima niba umuntu aje abagana mubanze mubaze ko afite ubwisungane mu kwivuza kandi mubanze mubaze niba yagiye kwa muganga bakabanza kumufata ibizamini byose hari abavuzi bamwe na bamwe twagiye tugira ugasanga bakoze ibitaro mu ngo zabo umuntu akaza wenda arwaye malariya n'urugero ariko kubera ko muganga atamusuzumye muganga wabyigiye dogiteri akaza ukamuryamisha iwawe iminsi mikeya twajya tukumva umuntu yaguye iwawe ibyo ngibyo rero ntabwo ari byo kuko uje abagana inama nabagira ujye mubanza mumwohereze ku bavuzi bo muri leta babanza bamufate ibizame barebe koko indwara yaba arwaye hanyuma mubone kuba mwamwakira nk'uko nabivuze ikindi akaba afite ubwisungane mu kwivuza kugira ngo
umuntu twese tumugereho tuzi yuko byibuze bamusuzumye indwara zose zibaho, bamukoreye ibizamini byose. Ibyo nimubikora bizaba byiza. Ndongera kandi nanone ikindi nababwira, nkurikije uko nagiye mbona amakuru yanyu umunsi ku munsi mutangira hano, nagira ngo nk'umuntu uhagarariye ubuyobozi uri aha ngaha w'umurenge, nkurikije amakimbirane nagiye mbona kandi mugera mukayakorera muri uyu murenge, nagira ngo mbasabe yuko mugomba kugira indangagaciro ibaranga, mukajya mwumvikana mu byo mukora. Buriya ariya amakimbirane mwagiye mugira tukayabona yagiye abera muri uyu murenge wacu, mugafungishanya, biriya ntabwo ari indangagaciro iranga umunyarwanda. Ibyo mugiye gukora ni byiza, abantu batagira abayoboye abandi, ahantu hose haba hari ubuyobozi mukagira ababayoboye. Nabisabira yuko mwajya mugira abayobozi kandi abayobozi beza. Mu turere twose nabonye mubafite, mukajya mujya inama y'ibyo mugiye gukora kugira ngo muhurize hamwe. Ikindi abantu bakunda kugira mu makimbirane ni ukuba mudacunga ibyanyu muba mufite. Nabisabiraga niba ari abavuzi ku rwego rw'igihugu ko mwazagira koperative ibaranga, koperative muhuriyeho, mukagira abayicunga mufitiye icyizere kugira ngo ayo makimbirane yanyu abashe gushira. Nimukora ibyo rero mukagira koperative, mukagira n'isanduku, muzi uko bacunga koperative. Muri mwe mwese ndabona harimo abantu babisobanukiwe bajijutse, mugashyiraho abayobozi bakayibacungira. Ndumva bizagenda neza, ayo makimbirane agashyira muri mwe, mugakora neza, mukorera igihugu, mukorera abanyarwanda muri rusange. Ni byiza rero, ndabashimiye kuko turi gufatanya kwesa imihigo. Mugatekereza muti hari abantu tujya tuvura, hari abajya batugeraho batishoboye, cyane cyane muri uyu murenge naho muhafite icyicaro mu karere ka Nyarugenge, mukabonamo abantu batishoboye babageraho baje kubivuzaho, bakeneye mituweli. Ni koko barahari. Nagira ngo muntize amashyi mbashimire igikorwa cyiza mugikoreye cyo kuduha mituweli. Ndabashimiye rwose, gukomereza aho ngaho yuko muba muri gahunda za leta, mukaba nkatwe umuturage ku isonga. Ikindi nagira ngo nubwo murakora muravura, ibyo ari byo byose abo muvuriye barabishyura, ni nk'akazi mukora umunsi ku munsi. Nagira ngo mbabaze, muba muri Ejo Heza? Abayibamo mushyire hejuru ndende, siko musobanutse, nimwihe amashyi. Ibi rero binyeretse yuko gahunda zose z'igihugu tuba turi kumwe. Ndabibashimiye kandi mukomerezaho, n'abatarajyamo bajyemo, kuko Ejo Heza ni akabando ka buri muturage wese, kari buri munyarwanda wese, kugira ngo uzasaze ufite imibereho myiza. Ni byiza rero muzakomereza aho ngaho. Nta byinshi rero mfite byo kubabwira, nagira ngo nongere mbashimiye, mbabwira ko turi kumwe, twizeza ubufatanye. Aho muzajya mugira amakimbirane mutabashije kumvikana muri uyu murenge, muzajye muza tubagire inama nk'uko twabagiriye inama, kandi inama twabagiriye zagize akamaro. Murakoze, turabashimiye. Ariko ntabwo naje njyenyine, hari abakozi dukorana ku murenge umunsi ku munsi, hari abashinzwe umutekano. Mbere y'uko nsoza, hari n'umukozi ushinzwe Ejo Heza. Nagira ngo bigire imbere nabo babasuhuze, mubamenye, kuko mugize icyo muba babacungira umutekano hafi. Hari daso coordinator
nabaramutse. Umukozi ushinzwe mituweli nabaramutse. Abashinzwe ejo heza nabaramutse. Hari n'ushinzwe umutekano nawe yabaramutsa. Murakoze cyane. Noneho nkasoza wenda muzajya mukenera kumpamagara babwira izina ryanjye mbabwira na telefone yanjye. Nitwa Ntakonakize Florence, aba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda muri aka karere ka Nyarugenge. Ikindi telefone niba ari ngombwa ariko mwayibaza abayobozi banyu barayifite narayibahaye. Murakoze. Nitwa Ngendahimana Werarisi nkomoka mu karere ka Nyanza. Ubuvuzi gakondo uyu munsi ni umunsi munsi nyafurika w'ubuvuzi gakondo. Ese ubuvuzi gakondo mwatubwira muri make uburyo muvura n'uburyo mugerageza gufasha abaturage muri rusange? Uburyo tuvura twakira abakiriya bacu tubanje kubabazo baturuka tukabandika, twamara kubandika tukabasuzuma dukoresheje imiti ya Kinyarwanda. Twarangiza kubasuzuma twabona indwara tuzibashije kuzivura tukabaha imiti tuba twatunganije tuba twarize gutunganya, ari nayo twahuguriwe duherega ibyangombwa, ariko ugasanga akazi dukora kagenda neza abakiriya duhuza. Mufatanya mutuvuzi bwanyu gakondo n'ubwa kizungu kugira ngo babashe kungikanya muri rusange? Ni ukuvuga twe tubanza kubaza umurwayi ko aje kutwivuza yarabanje kugera muri za hopitali, atwereka mituweli akatwereka n'impapuro baba baramwaze mutarazifera kuba indwara zabananiye, kuko hari nk'indwara zikomeye tugenda tuvura ziba zananiye nk'abazungu. Mufite amakimbirane bavuga aba muri komite yanyu cyangwa mu banyamuryango banyu, ni ndemwe mbere nka perezida nk'umuvuzi gakondo? Ni ukuvuga iyi komite yacu iya guhinduka, uriya muyobozi watuyoboraga ntabwo yaduhaga serivisi twashakaga. Nimba akwatse amafaranga yatumaga abantu utazi aho baturutse ukabona baje nk'iwawe barakubwiye ngo urugaga rukeneye ngo amafaranga ibihumbi 230. Kwibaza se ko mutakoze inama y'ibi bintu umuntu akaza gukubita icyo kibazo, nk'ubu ngubu kuki mutwikira akazi biraturuka kuki? Ibyo rero bigatuma twumva natwe tubangamiwe mu kazi twakoraga, kuko batwaga nk'amafaranga tutamenya aho aherera, ariko twahamagara ku nzego bakorana bakatubwira bati ibyo ntibyemewe. Umuvuzi twemera ni nguyu twashyizeho beta kuko ngiye urabona nuka mu karere ka Nyanza undi atuye inaha, ngomba rero kubanza kubaza abandi dukorana kugira ngo banyibutse amazina. Tuba tubazi ku masura no ku byangombwa baduha, ariko tuba tuzi amazina yabo yose. Umuvuzi gakondo ubutumwa bumugereho umuvuzi ugiteza akajagari mu muryango wanyu? Ubutumwa bwamugeraho nk'abavuzi gakondo giye ku giti cyanjye nifuza yakaje akayoboka nk'uko natwe tuyoboka, akayoborwa akagendera ku mabwiriza minisante duha n'abayobozi bacu bandi dufite. Twamara kubona ibyo bityubahirije tukaba twashimana ko abe umuntu nkatwe atagumuye bagenzi bacu. Murakoze. Nitwa Tuyisenge Mabure Sandro Abdu, ndumuvugi w'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda Agarwane Network, n'abandi mu bafondateri bayo twatanye 2011. Icyo waruvuze ni Nyirahabineza Gertrude, tumaze iminsi tunyura mu majyepfo, yagiye mu karere ka Huye arahagarika akajya mu karere ka Ruhango, ariko byose kubera ubuyobozi bwiza twakoze izo nama, ni mpamvu umunsi mukuru abonye abantu bitabiriye. Uyu munsi rero mu gitondo yaramutse abuza abantu na komite yiteye, abuza abantu kuza. Ngeze no kuri polisi nsanga birahari, ariko hano epfo kwa DPC, ariko polisi y'igihugu twatumiye inzego zose zishoboka zagiye zinadusubiza, kubera ko natwe twatumiye dutinze, buryo umuntu ajya amenya nawe yakoreye amakosa. Ariko nanditse ndabimenyesha njyayo, ndongera ufata umwanya wo kubisobanura no kugaragaza uburyo hagaritswe n'inteko rusange. Abanyamakuru bamwe mwari muhari nawe wari uhari tariki 8. Rero nicyo cyatumye uyu munsi umunsi mukuru wabaye. Mwabonye hano hose barazengurutse izindi nzego z'umutekano z'umurenge wari uhari, n'akarere abayobozi bacu bafite akazi gatandukanye. Ariko iyo wandikiye umujyi ukandikira akarere nikaze kukaduhagarike, nuko kaba kazi ibyo dukora ibyo ari byo, cyane cyane ko twabashije kubisobanura. Murabizi iyo barwa turaza kuyibaha. Ejo bundi yandikiye bahagarika ngo igiterane, bongera guha cyawubarwa, yongera guhagarika nano hagarikisha umunsi mukuru. Cyo shaka kubabwira nk'abanyamakuru,
twe twandikiye RPC we yakoresheje uyu munsi mukuru itariki taraba tariki 4 z'ukwa munani kubera ibintu byo kwiba nk'umuntu ucuranwa udafite ibyo twarabyiwe. Amaze rero kujya kuwukora muri Olympique tuhagarikisha n'ubundi twatinze twamenya amakuru dutinze. Icyo gihe azana n'umuganura. Mwese muzi ko umuganura kera wabaga ibwami watangizwa n'umwami abatwari bagakurikiraho. Umutware w'uyu munsi ni nyakubahwa perezida wa Repubulika. Nose urambwira gute Gertrude atangiza umuganura nyakubahwa perezida wa Repubulika twubaha n'isi yubaha atarawutangiza. Nk'uwo muyobozi uteza akajagari ufite mikoro mu butumwa bugere. Ubutumwa namuha naha abavuzi bose gakondo umunsi mukuru nyafurika w'ubuvuzi gakondo washyizweho n'abaperezida b'ibihugu abakuru b'ibihugu i Lusaka muri Zambia. Uwo munsi wa tariki 31 z'ukwa munani. Nekeza ko nta muntu ufite ububasha bwo kurindira iyo tariki uretse cabinet ya buri gihugu. Inama ya guverinoma yateranye hari ibiza hari intambara y'ibindi bibazo. Nta kibazo cyari mu gihugu cyo gukoresha umunsi tariki 4. Ni nacyo kirego dushaka kongera muri RIB ko twaranje no kumuregamo. Ikindi ni makuru mbaye nk'abanyamakuru muzaje kubaza DPC RPC nuko yajya bari muri handover John tariki 4 ariko kirazira gukoresha umunsi mukuru w'igihugu kavuga ko ajemo abatanzania bataje ukabeshya aho bita barajabu naba hano mu Biryogo ashyiramo Sud ukoranya Nyabugogo n'abantu bavurira mu karere kanje ukabeshya itangazamakuru warangiza ntagira inzego z'umutekano umenyesha. Ubwo se nk'uwo munsi yabi kibazo wazanye abantu igihugu cyose byari kugenda gute? Nikimenye mwabonye twe inzego zose zari ziri hano. Umunsi mukuru yakoresheje ngira ngo na mudugudu wari urimo n'amafoto muzari yabanje gutinya. Ikindi Minisiteri y'Ubuzima ntago yemera umuntu ukoresha biriya bintu bimeze nk'iterabwoba aho ufata inkoni ukayizamura ngo inkoni izavura inkoni isivuranye. Minisiteri y'Ubuzima yemera ibintu tuvurisha nibituruka ku butaka ku nyamaswa no ku bimera. Nibyo bintu Minisiteri y'Ubuzima yemera kandi umuntu wese uvura indwara imwe Minisiteri y'Ubuzima irabyemera. Ejo bundi wabonye itangazo rya nyakubahwa minisitiri ryasohotse sibyo twari twasabye na audience nuko amaze iminsi n'abadara ari mu kandi kazi ariko nzi ko batwumva avuze ngo muhagarare twahagarara. Ndagira yo nangariza abanyarwanda bari mu Rwanda n'abareba ibinyamakuru bari hanze ko agarwane network umuyobozi wayo wagateganya ko twebwe tuza amategeko yasimbuye Gertrude by'agateganyo kubw'amakosa yakoze arimo kunyereza umutungo kwiyubasha dafite niba rwari kugenda akoresha ya forgery avuga ko minisitiri yamwemeye Gashumba nukubeshya ibarwa ifite amajwi 165 ayo majwi mwigeze mubona baho beta afite 48 bari amaje ku mwanya umwe barangene bashyiramo komite ngenzuzi agarwa network dufite ikiyangombwa cy'ubuzima gatozi cya minisante cya 2011 dufite amategeko shingiro yo kubwarekera Emmanuel nka fondateur nayo twari twamutumiye nuko atabashe kuboneka na gafaranga n'abandi dufite ayo kwa gafaranga stati ziruzuzanya nayo tuje dutesha agaciro. Gertrude yamenyeshejwe na wisiye yamenyeshejwe n'umunyamategeko ko yagaritswe ni nawe arasinya arabisi. Uyu munsi wa none rero turashimira leta y'u Rwanda ku bushishozi bakoze umunsi mukuru kabaye nkuko mubibona ariko nkuko mubizi itariki wavukiyeho uyifeta mbere cyangwa wenda wayifeta nyuma. Nose urambwira ngo umunsi mukuru nyafurika washyizwe n'abakuru b'ibihugu wawufashe tariki 4 ibyo niba twe nago duterana amagambo turi mu bikorwa. Mwabonye umwambaro wacu ni icyatsi n'umweru nkuko wahozeho logo yacu ni karita nkuko yatangiye turashaka gukora icyo bita mu gifaransa continuité kugendera ku byiza umuntu yakoze ibi bikabishyira ku ruhande. Rero tugiye komeza icyo bita descente dukomeza mu ture tujya hepfo. Hano twemeye mituweli 200 ariko dufite na gahunda y'ejo heza nubwo atanabisobanura amajyepfo aho nagiye buri karere ko mu majyepfo katwakiriye neza aho tutageze ni Muhanga na Nyamagabe ariko bose bemeye kwishyura 90 bashobora no kurenzaho. Nk'uyu musaza uvuye hanga y'umuvuzi we yakira abantu barenze 50 ku munsi. Nekeza ko amafaranga buri karere kazatanga ayo mafaranga. Aya ngaya n'amafaranga atangiye wanga kuko byabereye muri Nyarugenge. Ariko dushaka kwinjira muri gahunda za leta zose turateganya no kujya gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi rwa Gisozi mu kwezi kwa 11 zose ni gahunda dufite no kuremera abatishoboye kuko ntabwo wambwira ngo niba ngende umuvuzi nashaka kwigura ikoti nashaka ko umunyamakuru kugutumira ngo ne wanumiye ngo twere n'ibihumbi bingahe ntabwo uri umuvuzi. Kandi umuvuzi gakondo uzwi kuva na mbere y'ababinagwaho ni umuvuzi gakondo umuntu ayimenye sinzi ikitegeko rizabivugaho ni umuntu uzwi n'amategeko nuva umuntu uzwi n'abantu 10 yavuye bakamusinyira na amabwiriza binagwaho ya tariki 13 z'ukwa 2013 muyumve ndaza kuyabaha. Umuvuzi gakondo nyawe ni umuntu utajarajara udatwara imiti uzwi n'inzego zibanze kuva kuri mudugudu akareka kagusinyira abantu 10 wavuye n'ibisekuru bya 7 bikaba bizwi. Ayo ni mabwiriza minisitiri yashyizeho ariko namwe mudufashe abantu bakijya ku maradiyo kandi minisitiri yarabihagaritse. Icyo nicyo kibazo gikomeye itegeko naryo rigutegurwa ariko nkuko mwabonye turi benshi ntago turi benshi ahubwo turuta ahangaha. Hari itegeko twumvishe ryasohotse turaza kuribaha aho ushaka kuvuga ngo abantu ngo babarangi cyangwa bavuza ingoma ngo niwemerewe kuvura
ngo abavuza ngo abapfumu nibemereye. Umupfumu ni iki ubundi? Mu cyuma cy'amasengesho habamo abapfumu. Umuhanuzi ni iki? Umupfumu ni umuntu wagaragazaga ibizaba ofo, ibyabaye n'ibizaba. Ni abantu bateraga inzuzi ibwami bagaragaza ibizakorwa, ibyo bitanga ngo zizera, sibyo? Rero bifata umupfumu nuko hajemo n'abandi bantu bigira beshwa babateka mutwe. Ubundi dufite ubuvuzi butatu mu Rwanda. Dufite ubuvuzi kamere, ari byo bita abatampera bakoresha, nibwo bita santé vie. Ibyo ni ibintu nawe umenya byo kuvura. Dufite ubuvuzi bwa Gihanga wahanze inka n'ingoma, aho Gihanga yaje guhura na Rutsobe, bavuga ko ubuvuzi gakondo bura nubwo kwa Rutsobe, none bakaza kubyara habagamo n'umweru w'umuganuro. Rero gakondo yagiye atangiriye mu Rwanda kuri no misozi ureba hano hirya ngaha. Uyu munsi wa none rero umuntu wese aravuka akita ngo n'umuvuzi. Turasaba Minisiteri y'Ubuzima n'inzego zubishinzwe, cyane ko parlement twarabandikiye baranabibonye na Minijiste, kugira ngo tuzakora ubuvugizi nkuko twariteguye itegeko mbere ya Covid, ari ryo rigenderwaho. Umuntu utazuza iby'itegeko risaba azajye ku ruhande, ariko uzabyuzuza azakomerezeho, kuko na East Africa tujyayo. Ubu abantu batuyoboye cyane mu bintu bijyanye n'ubuziranenge ni Kenya, ko hari ibyo bita Joakari. Ugeza ku banyarwanda kuri uyu munsi mukuru, ijambo rya nyuma mvuga ntabwo ari irya nyuma, kuko ndacyavuga ngiye kujya no kwinegura. Ahubwo ijambo ry'iyi saha wowe uri kureba naho rya nyuma ryo ntabwo narivuga ko ntabwo ndapfa. Ijambo ry'iyi saha ubona ngewe Mabure nkubwiye, ndishimye cyane ku buryo utabyumva, cyane ko no mu nzego z'ibanze nshimishijwe n'ukuntu inzego z'ibanze n'inzego dukorana n'umutekano zanyumvishe igihugu cyose kikaba kimaze kubona ko u Rwanda rutengamaye, rutemba amata n'ubuki. Mu gihe umuntu umwe yari abateje ubwoba birukanga, ngewe umuntu umwe wazengurutse nkagenda mvuga, igihugu cyose kikaba giteranye. Shimishije imiyoborere y'igihugu, nicyo kintu cya mbere kishimishije kuruta ibindi. Cya kabiri kinshimishije ni ukuba itangazamakuru rihari rigaragaza n'ibihari, sibyo? Hari nabo twari kumwe ubushize, ariko nanone icyo nongeraho nenga nanone abanyamakuru bakora inkuru nibazitangaza, cyangwa bagakora inkuru z'uruhande rumwe. Ngiye nuzangora inkuru uruhande rumwe, uzafata inkuru ebyiri, ukora icyo bita angle yawe utagendeye kuri ngewe kandi ufite fact. Ndashimira Imana rero yaduhaye umunsi, nshimira ibikorwa, tubizeza ubufatanye bwanyu kuzakomeza n'ikindi gihe. Wabonye ko twatangiye dushimira Gisabo n'ibendera, ariko dukeneye n'abandi bazadufasha, kandi dukeneye inama zanyu kurusha ibyo tuvuga, cyane ko twebwe uyu munsi ntabwo tuvura indwara zimwe, ariko mumenye ko tuvuka kuri Gihanga wahanze inka n'ingoma. Mbere yuko abazungu baza, u Rwanda rwari rufite ubuvuzi gakondo n'amazina yabo. Ibi cyo nsorezaho nuko iyi sauna ubona, massage, byose byari by'Abanyarwanda. Iyi parade ubona yari y'Abanyarwanda. Niba utarajya mu itorero uzagiye uzabibona. Ibi byose ubona byo gusimikura mende. Ndashimira rero Imana yanyongereye ikihe, saba ngo Allah azanshoboze nzongera umwaka utaha gukora ibintu byiza nk'ibi ngibi. Tubasaba ufatanya bikorwa. Murakoze.